29 kuri 40 kandi. Kimwe cya kabiri se urumva ntarakirengeje? Yego di. Ariko wowe na note ntuheruka kuzifata. Nyereka izitarimo, fatika yawe, unyereka izitarimo. Iki ni cyo kimenyetso kiza kugaragariza Steve ko nabonanye nawe. Ngandebera runwa ikaye undi mana yanjye, ruriya ruhungu ruba runshaka hirya. Cyane ntabwo ari neza. Ese nta nubwo wamuhobera, nta nubwo wari umumuhe? Nzi ko twigana n'ubundi. Meze neza. Ese Steve, hari akantu nshaka kukubwira, ko n'ubundi kuva na kera turi inshuti, no mu rugo bakaba ari inshuti, n'ababyeyi akaba ari inshuti. Nta kuntu njye nawe twaba inshuti, ko n'ubundi ureba nuza byakomeje kwanga? Uvuze nde? Harya wa mukobwa ukunda yitwa nde? Uri kuvuga Kesi? Ego, Kesi. Ko bigoranye. Mbese icya mbere ukunda Kesi, kandi Kesi urabizi saa gukunda yikundira Samu. Nta kuntu nyine njye nawe twakibera inshuti, Kesi ukaba umuretse, n'ubundi akikomezanya urukundo rwe na Samu? Ese ushatse kumbwira ko unkunda? Sha, ndagukunda cyane pe. Reka abakobwa benshi, ariko ubu abuga amavuta mwisiga ni ayanyu. Sha, ni ukuri ndagukunda, kandi sinzi impamvu nyine byanjemo, kandi Kesi ari inshuti yanjye. Mu ibihe binini? By'urukundo tu. Ah, hano ko nsinze rero ukuntu ibintu bimeze, ahubwo ndagira ngo dupange. Panga iki se kandi bitari ibyo nkubwiye? Hmm? Hari ikintu ushaka ko dupanga atari ibyo ngibyo nkubwiye? Uzi si ikintu twapanga? Yego. Dore nkunda Kesi bya danger. Ariko urabizi ko Kesi yikundira Samu. Nahise tuvuge ko utabizi ko Samu na Kesi bakundana? Oya, ndabibona, ariko ntago Samu yamuntwara, ntabwo bishoboka, kuko urabizi ngewe abana. Nese uzakora iki hagati aho, ko ari impamvu ngira rindi kukwisabira ko twakundana, noneho ukareka Kesi na Samu bagakundana? Urabizi njye nawe tuziranye kuva kera. Oya pe, mu rugo barakuzi, nawe iwanyu kandi baranzi, ariko pe ahubwo twajya deal, nazana kugura n'akantu. Deal zihe zitari izo twakundana? Njyewe dore ikintu wamfasha. Samu urabizi ni inzanga, urumva? Yego. Njyewe wamfasha, urumva, ugakundana na Samu, hanyuma akareka umugore wanjye, dore njyewe nikundira Kesi, akamureka akamuha amahoro. Ushatse kumbwira ko ushaka kuntandukanya Samu na Kesi? Hasi man, kuki uhora unkurikirana ahantu hose? Nta nubwo watuma nuza basi. Ubu birarangiye, birarangiye, birarangiye. Ibiki se kandi? Kabiri kangahe ubu? Sinkwifatiye ubu, ntabwo nkwifatiye, sinkwifatiye. Kariya gatipe uba ugendaho buri munsi, kandi narakwihanije, ntugira inama, fata umuntu umwe ureke gukomeza gusiragira. Erega niwe nkunda Ubu wenyine. birarangiye we, mbabarira we. Ubu noneho nta n'ikintu wakora ngo kugira ngo mwumve unabimenye. Ubu ntabwo byongera kwemera, ntabwo byongera kwemera, ntabwo byongera kubaho. Jado, habaye iki ariko ko numva wisazije? Sinkwifatiye. Wagira ngo hari umuntu Sinkwifatiye. wapfuye. Narabikubwiye ubigira ngo iki? Ubu sinkwifatiye. Habaye iki? Samu uriya wagize nyirandabizi, nyirandorere, nyiraki byose, wagutwaye uruhu n'uruhande, akagutwara umutima, akagutwara na roho, ubu sinkwifatiye. Kandi yarantwaye n'umutwe byose n'igihe. Byose. Ahubwo icyo agusigaye noneho ni ukugusiga wangara mu muhanda utora amashashi. Ahubwo icyo ngiye gukora, mama wawe, feri ya mbere. Ego ko Mana yanjye, ibya mama Feri iyo ya bijemo mbere. rwose. Umva Jado, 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 ahubwo se Uti? ngo wangahe? Angahe? Njye mfite amafaranga. Ubu se ufite iki wirirwa ugendana na kariya kabobo ko muri karitsiye kiriwe abakobwa bose karabamaze karabahituje, kababwirisha imitomo yonyine gusa? Ngashyiramo nimero yawe. Ngo nishyiremo nimero? Shyiramo nimero. Kandi Ariko mbona na shyiramo nimero. Ubwo ugiye guhamagara nde? Shyiramo N'iyanjye. nimero yawe nyine iri muri MoMo kandi. Hmm? Iri muri MoMo, shyiramo nimero iri muri MoMo. Herwa ni 35, amazina ni Jean de Dieu Nziza. Ntaribi. Jean Dodiye, inkuru nziza. Basi genda unanywa agafanta. Ubwo uko ni ukucurura se? Reba ariko. Nyine uko ni ukucurura. Banza urebe. 100,000, 100,000. Sibyo? Reba no kuri phone yawe niba uyifite. Nari nasize nyicometse. Ubwo se ubwo ibyo 100,000 ngaho mbwira tujye ubwo ni ukugira ngo unturure. Umva se, ahubwo ndakwinginze. Hanyuma icyo Kuko ubu ngubu ahantu bigeze ngende ndumva Samu nanamukubita. Nese hagati aho nimbikora njye nzunguka iki? Ubu ushatse kuvuga ko nawe nkunda? Yego, ndagukunda cyane. Uri sérieux? Ari serious ko njye nshaka ko dukundana. Urankunda biri sérieux? Ahubwo dore reka nkubwire. Yego. Reka nguhe deal. Ariko Deal. basi nk'umuntu ugukunda jya uvuga umfashe, si uzajya uvuga unyitaje, urumva? Oya, nawe reka ibyo bintu bive, va muri ayo, va muri ayo. Ntabwo ngiye byashoboka ko dukunda, ntabwo byavamo, ntabwo bishoboka rwose, ntibibaho. Ok, none se Ahubwo deal dore ikintu wambwiraga ni deal, deal ukuntu imeze: wowe shaka ukuntu, urumva, Yego. Wakurura Samu ukamutereta just na Kesa akanababona muganira iminsi nk'ibiri. Mbega ushatse kuvuga nk'ikintu cyatura Samu? Ehe, ava kuri Kesi, hanyuma njyewe si ukubeshya, njye nkwemerera urukundo nimbona batandukanye, urumva, kuko uriya mukobwa yambwiye ko atashobora kugira gute, Uri adashaka sérieux ko gutandukana. njye nawe tuzahita dukundana? Tuzahita dukundana. Njye ndagira ngo batandukane byibuze, sinanamubonane nawe, niyo natanakundana nawe, kuko njye ndamukunda n'ubusanzwe, niyo atankunda, ariko ndagira ngo byibuze njye mbone batari kumwe na Samu, hanyuma njye tuzahita Akira, icyo twikundana. kiroroshye, nzahita nyigukorera cyane. Ntabwo Ni mbeshya. ikintu cyoroshye. Sha, nanjye umva, nzaruguha, hanyuma nawe urebe. Nzabigukorera cyane pe. Uri sérieux? Cyane. Deal is a deal. Ya. Make a deal sasa. Ahubwo nanjye tuzahita dukundana. Dore fata hano kaducemo kabiri. Numbeshya? Ntabwo mpfa kubona nyine ni pi mu mazi kadukate, ntumbeshye. Kaba ari njye ukata Uzabikora? kugira ngo utazambeshya. Uzabikora ryari? Ejo? Uzabikora ejo? Ejo ku ishuri, tuje ku Oya, ishuri. ndazi kubikora nimugoroba. Nimugoroba. Cyane. Ahubwo Ariko ubwo njye nawe nyine urumva tuhita dukundana, ntabyo gusubirana na Tesi. Oya, Kesi wapi, kandi atankunda. Njye ndagira ngo byibuze atandukane na Samu gusa bisanzwe. Ok, ngaho tukate. Kata, dukate, dukate. Deal is a deal. Yego, urakoze. Urakoze. Ahubwo ubingiremo kwanza iri joro. Ndabikora. Wowe umpamagare, uzi ko ahubwo nta na nimero yawe mfite. Zana. Nta nimero yawe mfite, kugira ngo making sure ko iyo ugiye kubikora Ndabikora cyane. Wowe nijoro tayari. Denge uze kumpamagara, ndaje mpamagare Samu, ndaza kubigukorera nta kibazo. Sha, wumva nta kintu atazagukorera kabisa, ubinkorere. Sha kabisa, ngiye nimbona batandukanye, umva muri ideni ridashira, ewe we sha umva bikore. Ikibazo cy'uwo Samu wenda kigenza ute? Ahubwo reka nguhe deal: jya undindira Samu, ujye unsaba amafaranga yose wifuza. Enye nkurindira Samu? Umuntu wese uzaza ugutuma kuri Samu, uzaza uze ubimbwire, nawe tumupangire ibindi, sibyo? Steven. Steven nyine nicyo uzi, Steven aguha amafaranga. Okay. Kuki udatekereza umuntu ukugirira Nicyo umereye ibyo bihumbi Nyine ijana? ndi kubiguha kugira ngo ubanze unywe fanta, ubitekereze, waba wicaye nko mu kabari cyangwa mu nshuti zawe, nabo uzabagisha inama wumve inshuti zawe. Ndi kugira ngo undindire nde? Samu. Samu. Steve nagutumaho imigambi ngo jya kubabaza Samu, uze ubimbwire, nanjye nkureke utuntu dupanga, turagenda kubeshya Steve. Hanyuma byaba ari iby'uyu munsi gusa? Asi si duhorana, uzagenda uneze mama. Niba ari iby'uyu munsi gusa, nzanguha amafaranga wowe tuzi. Uzongera kuyama ryari? Na nijoro ndayaguha, humura, sibyo? Nijoro. Cyangwa ejo, kuko urabizi ko mama gufata phone aba azi ko ngiye kuvugana na Samu. Ariko utaza asigaye kubigira nka bya bindi uyohereje ugahita wongera ukahamagara ngo wayobeje. Wapi, subizi ko ibyo nabikora, nawe twiga mu kigo kimwe. Samu ubwo ngiye kujya mukotorora nimbona aje Deal ni iwanyu. deal. Nimbona aje iwanyu. Deal ni deal. Nimbona aje Ntabwo iwanyu. azaza. Deal ni deal. Kuri atanu nimbona aje Wowe iwanyu. mundindira, ibindi ubireke, kandi ujye ugabanya amagambo, uri umuntu w'umugabo, sibyo? Bye. Ese aka gakobwa wajya agakoreraho ibiceri, ubundi biriya bya Steven nkabivamo. Umva sa, ndaje ndagukotorora. Ubwo mu cyumweru ni 500,000, ni 500,000. Mbitekerezeho. Injira, injira, injira. Meze bite, man? Man, wamuruje, man. Uzi ko mvuye mu kazi, man, narwiyambitse. Amakuru? Ya man, amakuru ni meza wallahi. None se? Ibintu ni amahoro, mwari mumeze neza ariko? Ca man, meze neza. Ahubwo mbwira ikintu gitumye umuruza, man. Ubundi se boss wawe kuki atari wowe umfashe kuri telefone? Man, ibyo byihorere. Boss, man, yari ari mu mirimo myinshi nyine, ni njye yohereje nka backup, man, kugira ngo nyine nze mufashe. Ahubwo mbwira ukuntu ibintu bimeze. Mbo ukuntu gahunda rero imeze, banza utuze kuko ngiye kuguha akazi. Oh. Ngiye Okay. kuguha akazi. Ba basore bawe bari hafi hano? Bara sha, subizi man, igihe dukoranye, man, subizi ko turi inshuti. Mbo kamwereka ifoto hano. Iyo aka gatipu urakazi? Yeah. Karebe neza. Kwa Sehene? Kwa Sehene kano. Iyi foto yimereze kuri WhatsApp, yinyohereze nonaha. Urayisangaho, reka manze Yime. nguhe akazi wumve uko bimeze. Yime mite nyohereza abaji banjye, man. Uretse mbere y'ibindi byose kugira ngo ubanze ubone ko Akazi cyo ibintu biri kukambwira tayari. namaze kuyisharinga, man, abaji banjye, man, njye bagakore babizi, man. Kira vuba vuba. Bamwita Samu. Ndabaha ngahe kugira ngo mumumvanire mu nzira. Mwari muzi imyenda mishyashya yasohotse se? Muranyuzwe n'iki noneho ko mu gitondo tuzajya noneho ewana muri weekend chérie ndabafite. Imyenda si iteye ite, madamu? Sha nyine ni udukomplete gusa ewana. Ariko rero n'imyenda rwarahize, nta Man, kindi uzi ko kintu wabona. cyakoze umupira wayo, Ahubwo umwenda umupira wayo wasohotse aba yumva ugura 50 chérie, umveho nta nubwo bihenze. Ngugura? 50 umupira gusa. Ayo mafaranga uzayavana he? None akaboro ko mu mutwe, umupira, ikabutura, urukweto chérie, mwa Oya, ahubwo n'agakomo ni wowe ngombwa. Oya, oya, atugurize. Atugurize hano kandi tuyigure, tugurize. Ese ubwo bukiri ubuvana he? Subizi ko none mbaho make, subizi ko najya nambara Mbese ngo make se yagura iyo myenda kandi wumva ugura senkani? Nyine umupira umwe ni senkani, ahubwo ipantaro niyo ntabajije ni naho ndafata phone we. Hari ikintu nashaka kukubaza. Iki kandi ko n'uyu nguyu atajya abura ibyo yambara ari Wow. yaje arabaza. Wa Ubu ngubu- musore, wa musore. Manu, Harya ngo mureke. bamwita nde? N'umushinga akundana n'agahungu ngo Olivier bamwita Oya, nde? bakita Muri kuvuga Samu se? Samu harya niko? Oya, ntabwo ari Nawundi Samu. yavuga. Samu. Twibutse ka gasheri kawe ka kandi gaciriritse Samu. kitwa Samu. Iwabo babati. Basi mwihangane, sitori murabizi ko muri inshuti zanjye ntacyo mbima pe. Icyo ndya turasangira, ariko nimuvuga Samu ho nzafata izindi nshuti pe. Ese ka gahungu umuntu uzagakurikira? Ese ubundi ugakunda iki? Tuvugishije ukuri. Samu nta kintu kirenze afite, nta gasore iwabo Mwebwe mutabizi. baraciriritse cyane, umukundira iki? Ntikaberwa, ntikazi ubwenge, ntikaba Ibaze Samu ko se bakire. usigaye unamugurira ipantaro yo kwambara. Bwanyumvira. Ibyo njye nta kintu bintwaye. Imagine. Nose amafaranga ko twese Urukundo umwana bwaramusajije. Amafaranga mbataho mwese, sinagenda nkamugura gift y'200,000 baramugurira ipantaro cyane imwe. wakabaye Ayo akugurira. mafaranga uzayahorana se? Mu gihe Yakabaye ahari reka njye akugurira nita chérie. ku banereka. Harya undi umukunda bamwita nde? Steve chérie. Akira shu. Ntashire n'iminsi n'ibiri nk'ikimubona mu maso kwa yawe. Celestin, dutambika gutya, mfite abaji banjye batatu. Simushaka kongera kumubona muri ino karitsiye y'Ikarakasa, muri ino karitsiye. Za miliyoni 15. Oya, reka mba nguhaye avansi ya 7. Oya. Yewe, Shyiraho 10, shyiraho 12, nsigaramo 3. Andi wowe uyambaze mwakoze akazi, mwakoze akazi mbona umuntu atakindi mu maso, sinumve n'impumeko yanga ko ndanamwumva nkumva arimo arahumura n'ihene. Kumwica gusa, kumwica cyangwa ni ukumukubita tukamumugaza? Oya, sinkubwiye ngo mwice, yewe nagira ngo ewana mumubikemo ubwoba ku buryo Asa ubundi ni ngombwa atazongera no gukinisha abana b'abakire nkatwe. Ayo mafaranga yamenya, umva wowe yashyireho, yashyireho, njyewe kariya kajinge njye mu gitondo njye ndazindukirayo biriya bintu kigize none ndagakurira mu nzira iki? Ubundi banza umbwire njye menya n'ukuntu ibintu biba bimeze. Karimo karangira mu buzima kandi. Bro. Igihe dukoranye, man, igihe dukora, man, igihe dukoranye ni kinini, man. Iki wakagombye kuba waramenyesheje umunsi wa mbere. Urabizi ko nta muntu ujya upfa kukumenyera, man, gutyo, man, akakuzaniraho, man, ubwo bushori, man, waba udafatika, bro, eh? Hanyuma ibi bintu uba urimo urambwira, man, wakagombye kuba warambwiye kera, man. Amafaranga yagezeho. Nabanje kukubwira ngo ubanze umuhereze ifoto yako vuba vuba, mpite nyisharinga. Ifoto nayigushyiriyeho. Sawa sawa. Ubwo umunsi w'ejo bigende gute? Njyewe nguhamagare numva ngo ihene wayinkuriye mu nzira. 7. Bo ubwo uzi ikintu ngiye Kora gukora? ku bahungu, kora ku bahungu, kora ku Reka bahungu. mbanze nyisharinga abaji banjye. Reka mbanze, mfite groupe yanjye, niyo ngiye kuba nyishyizemo. Ubundi wakoze ikosa, bro, wakoze ikosa ryo kuba utarabivuze hakiri kare. Ubu nta nubwo byari kuba ari na ngombwa. Nese ukari kukwinjira ubundi mu buzima ubundi gute? Wajya ubanza umbwira ubundi ukuntu numva ukuntu deal ziyesitaye. Wowe nkorera akazi nguha amafaranga, ibindi n'ibyo byiziye ibyo kavuze. Ariko bro, Ubundi kuki boss watari we waje? Oya, man, ariko nawe urabizi, boss iyo mugiye kuvugana urabanza ukamubwira neza ukuntu case man ihagaze, man. Ngiye nkorera akazi, ibindi ubindekere. Man, Amafaranga si ngo urabizi yavanze. neza leta, urabizi ukuntu leta imeze. Banza umbwire ukuntu ushori zihagaze, njye mbanza menye uburyo ngiye gukura umuntu mu nzira, menye n'uburyo staff zesitaye, bro. Banza umbwire neza, avance wayimpaye, njye ndahita nkukorera akazi, subizi njye. Uzabimenya wamaze gukora akazi. Wowe genda ukore akazi, unyereke amafoto, mwohereze andi mafaranga, hanyuma ibindi uzabimenya nyuma. Kandi njye nuko nkora, mvuga rimwe, urabizi. Bro, ndakuzi, bro, ndakuzi, twariganye, ndakuzi ibintu ukora. Ibaze. Umuraje muzanye cya Umusore cyane. ugaragara mu bakire. Umusore ugaragara. Wabwira ikibazo Ni cyawe icyaha. kumva umusore ufite amafaranga. Umusore ugaragara neza Ukajya utanga gukunda uriya abakire, mukene. none uraza wasamye wagire Man, ku bugore. mureke Man, kiriya gihungu inkungu pe. Chérie, turagukunda, turi kukugira inama, atari uko tukwanze, ni uko tugukunze. Turi inshuti mbi. Turi inshuti zawe pe. Man, uradusebya pe. Nawe Turi reba abantu kariya basigaye kantu. twakugira inama mbi. Mbese Jya ugabanya ubushinzi, ugabanye n'ubushinzi. Ndabiyamye, nongere mbiyame, nongere nsubiremo mudatuma ndakara. Urarakara Samu kuko mumuve. tukubwisha ukuri. Steve ari hariya, Steve ari hariya. Akira shu. Niyo Ararakara mumushaka kuko mugende tumubwiza mukundane ukuri. nawe. Njyewe Chérie, mundekere reka urukundo nkubwire. rwanjye kandi ntimukamuvuge nabi. Uzicuza. Ntabyo mfite Ntabwo kwicuza, wirirwa chérie. wiruka inyuma. Ariko reba. Asore reba nkawe ubwiza koko. ufite, reba ubwiza ufite. Nawe Kuko urareba kuko ukwiranye unshyigikira. na Samu. Oya, reka nkubwire, iwanyu ni mu bakire, uri kumva? Urajya kuzana kariya gahungu kepfo iriya mu bishanga, uri kukabaza iki? Ese ubundi Samu afite iki? Sam afite urukundo, chérie, afite Urukundo. umutima mwiza, afite Urukundo byose. ntaje utemi mu nzara, chérie, ibyo urabizi, hari aho Arabyumva se? Yarahumaniwe. Man, mumbabarire mureke kumuvugaho ugatanagira ikibazo. Ikibazo cy'uko twamuvuze. Yeah. Ntabwo mujye muvugaho amagambo Sura ukuntu meza. uri kwiryagura. Uwo Steve Turebe muri ko yakugura urwo kuri rukweto. gukomeza kumbwira mu matwi, mugende mumusange abaterete Ariko mukundane wabuze nawe. ukuntu Steve agukunda. Ahubwo se Aba azi yumva neza buri ko icyo kariya ashaka gahungu cyose. kamukurikiyeho amafaranga Si byo se? katamukunda. Oya. Uzi ko ugiye kugera ku bintu rwego rwo urabizi kumugurira boxer? Ari nawe koko. Uzi ko ugiye kugera ku rwego rwo kumugurira boxer? Nibiba na ngombwa nzayimugurira. My Uri God. kumva? Agakobwa uzi ko Kuko ntacyo Uzamugurira boxer. namwima, chérie. Uyu mwana ntabwo Ni byose byanjye. Ni ukuri. Kandi ni n'ubuzima bwanjye. Ni Sam ubuzima. n'ababeshyi Se ubona utazicuza? N'ababeshyi. Ubona Ubanze utazicuza nyuma y'ukwezi? Kwicuza birenze ubu ni ukuri kuba wagurira umujama boxer. Do si yari asutse, dore ubwo atangiye Iyo, gushyiraho n'umusatsi yawe. None haraza kujya kubwira togusha na tete iranga, uzabona ubushobozi bwo kwishyura. Aba yayamuhaye rega, bimurenganya, amafaranga yose aba yayamuhaye. Usigaye ufidura konti yawe ugashyira ka Samu. Oya, wivuge ka Sam, yitwa Sam, chérie. Mwubahe, umwubahe kuba tunaziranye, njyewe kuba ari chéri wanjye, none icyo cyo noneho. Samu nta munsi n'umwe nzigera mwubaha. Agahungu k'amafuti kameze kuri hasi Serious, aragagufasha. ndagukunda pe. Mu ishuri Ariko Samu karajebetse. sinzigera mwubaha. Oya, mu ishuri karajebetse. Ntikagaragara neza. Ni wa muntu Ni akantu uzi k'amafuti kari aho. Nuraza nimba anoga no mu maso siwanamenya nimba Mwebwe muri nisigaye abaye kubivuga. umweru. Si kuki mba numva muri inshuti zanjye ariko mukantererana? Chérie, turi Ntabwo kukwifuriza twagutererana. Ese hari icyo ntabakorera? Nta na kimwe, niyo mpamvu Kuki nyine natwe tukwifuriza ibyiza. mutanshyigikira ku muntu nkunda? Wakunze ugukunda se kandi muzima. Kandi na Sam nkunda. Samu ntabwo ari urukundo, ni Bakubwiye ko ari amafaranga. Amafaranga ukurikiye. Ni amafaranga, nta Yaperereje rukundo iwanyu rurimo. asanga iwanyu muri abakire. Sam iyo Niyo ngeso mafaranga. ntabwo ayigira, chérie. Uramuzi neza? Ndamuzi neza. Ayisha, kumuzi? Yeah. Ejo bundi ntabwo twaganiriye nawe? Cyane. Ibyo ni ukunteranya. Oya, jya ukomeza Ukomeza wasame ngo wasame. mu rukundo. Akira urukundo umwana rwamurenze. Mwana nyagasani, ese uriya mwana tuzamugire gute? Shasi wakora iki? Ariko tuzajya dukomeza tumugira inama gake gake, bizagenda bimuvamo. Cyangwa azari gusebya iwabo, natwe ari kudusebya. Cyane, ndebera we yamukuyeho ibisuko none asigaye atera Azasigara atoragura amashashi, noneho babona mwirukane. Reba, Umva, twigendere yarananutse. two kuguma hano. Ah, fashe.